Uru ruganda ruherereye mu murenge wa Rubona ho mu karere ka Rwamagana rubyazwa ingufu z'amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba aho rutanga byibura megawati 8 n'igice ku mashanyarazi asanzwe. Uru ruganda rumaze umwaka rufunguye ku mugaragaro nirwo runini mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba dore ko rwubatse ku buso bwa hegitari 20. Kuba rwaraje ngo byabaye nk'ibikangura abaturage bo mu karere ka Rwamagana aho usanga ubwitabire ku gukoresha amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba bwariyongereye. Bazatsinda Jean Bosco atuye mu murenge wa Gishari akaba amaze amezi 6 akoresha aya mashanyarazi. Ahamya ko imibereho yahindutse kandi bitamutwaye amafaranga menshi. Bayimpaye ku nguzanyo nyifata natanze 30,000 hanyuma ubundi mu kwezi nishyura 17,900. Niyo ntayabonye nkabona amafaranga ku munsi nshobora kwishyura amafaranga 600 nta kibazo. Nkaba nzishyura mu gihe kingana n'imyaka 3 nkazaba mfite amahirwe y'uko nsigara ncana umuriro nta kintu nishyura. Ibi ntibitandukanye cyane n'ibya mugenzi we Nkurikinka Gedeon utuye mu murenge wa Munyiginya. Nawe ahamya ko ikitwa umwijima cyabaye amateka. Ubona mbese igihe cyose nyine iwanjye aho hagaragara ku buryo n'abana b'iwanjye bareba televiziyo bakareba imipira, mbese ibintu byose bigaragara bibera ku isi turabibona. Tureba imipira yo hanze, tureba imipira yo mu gihugu hagati, tureba amakuru abera mu gihugu hagati ndetse n'ayo hanze tugenda tuyabona. Ibyo rero ni urumva ko ari iterambere iyo ubona ibintu bikorerwa hanze nawe ugira icyo wunguka. Gusa hakaba hakiri ikibazo cy'imyumvire kuko benshi bakeka ko aya mashanyarazi ari ayabifite. Abayakoresha ngo kugeza ubu bacanye ukubiri na buji cyangwa udutadowa byabateraga indwara z'ubuhumekero. Kugeza ubu ngo nta nzitizi barabona mu y'amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba. Irene Kimenyi, Televiziyo y'u Rwanda, Rwamagana mu Ntara y'Iburasirazuba.